uriya mukobwa wakoze ikiganiro ni mushiki wanjye mbega nanjye ntago nkunda mama mfite imyaka 2 papa akimara gupfa mama yahisana noneho mama ho abera nyirashyano impamvu nkubwira ko mwanga yamuraguje umuhoro cyane ndababara cyane yakajya nyita nyine ngo ndikinye ndaro umva birambabaje narakuraga neza pe nibwo nagiye kumva rero baramamagaye umunsi umwe ndavuga ati kara ngo no nkubwire yego mba ndinji njya kumva arambwira ati rero kino muhamagariye tudatinze yego nshaka ko nkanda umugongo noneho we yari yikenyeje nk'umuntu uvuye nko muri douche ukarambwira ati rero ngiye kuryama unkande ubwo nibwo natangiyaga ndamukanda wahereye ukanda nahereye mu mugongo nukanda noneho ndi kumukanda nibwo yambwiraga ngo nkanda aho ushaka hose avuga ati karabaye none ntabwo nari nzi byari byo ako nagiye kumva ahise amfata ahise ambwira ati ngagira icyo ukora nibwo nahagurukaga ngiye kwirukanka abaramfashe amfashe rero cya gitenge cye kiba kivuyeho abasigaye nta kintu yambaye nubwo nahise noneho ubwo abunyica mpita ndeba gutya mera nk'ipanje kigera ufite imyaka ingahe 15 bwakangara ubonye usabwa umuntu w'igitsina gore ku mana yanjye n'ubwa mbere nari mbibonye noneho abarambwira ati rero nutagira icyo ukora ndatera induru bavuga ngo induru ko umufashe ku ngufu ngo ushaka ko turyamana nambwira ati se ko natabizi ngo ndabyikorera nibwo naryamaganaga nawe bwa mbere byaje kugera igihe mbona nararengeye nyine uruhombero ako nyine ikirenze icyo ni ukuntu nyine namurigataga mu myanya y'indangagitsina yagize aho nyine akajya anegeka ibyo ashaka akakubwira ngo ndigate mu gitsina cye hanyuma nk'aka kanya mama aramutse aguhamagaye akakubaza ati mwana wanjye ni njyewe nari narabuze uko ngufatisha burya ndahari ahita amubaza ati ahubwo ntabwo urapfa uvuga ngo wifuza ko mama yakagombye kuba yarapfuye se none njyewe yifuzaga ko mbaho mama wapfuye byagushimisha ikintu kinera agahinda nk'iyo ndebye nyine ukuntu wenda reka mbahereze ikaze bakunzi bacu mbasuze mbifurize kugubwa neza aho muri mwese impande zitandukanye z'igihugu muri kano kanya ndi kumwe n'umusore n'umwana ukiri mutoya tugiye kuganira ikiganiro turaza kugaruka ku bintu byinshi bitandukanye bijyanye n'ubuzima bwiwe avuga yabayemo butigeze bumubera bwiza ari bwaje gusangiza abanyarwanda umeze gute meze neza nguhaye ikaze yego nitwa Mwizerwa Innocent yego ndi burasirazuba uri burasirazuba yego mu karere ka Nyagatare yego uyu munsi nasohoye ikiganiro cy'umubyeyi witwa ngo Mama Diane akaba ari umubyeyi ufite umwana wiwe wamututse avuga ko ngo mama we urumva yego avuga ngo mama we ngo ntago amukunda mbese amwifuriza ibintu bibi cyane urangije uramamagara uti ndashaka nanjye kuba natanga ubuhamya bwanjye bugaragaza ko ababyeyi bamwe na bamwe batita ku bana babo yego warushingiye kuki impamvu nabivuze naguhamagaye nkaba nshaka ko wama ikiganiro uriya mukobwa wakoze ikiganiro amubonye neza ni mushiki wanjye mbega bitewe n'ubuzima yanyuzemo uramufata nka mushiki wanjye amubonye ubona ni mushiki wawe yego papa akimara gupfa mfite imyaka 2 uretse kwihuta wabonye kuri nyine amubonye ubona ni mushiki wawe ugendeye kuki ni iki cyakubwiye ko ashobora kuba ari mushiki wawe ubundi impamvu navuze ko ari mushiki wanjye ukuntu nyine yavuze ngo yanganye nanjye rwose nirwo rwego rurimo nanjye ntago nkunda mama sinamuzi ntabwo ndanamubona yego nawe nga mama wawe cyane rwose ugendeye kuki mfite imyaka 2 papa akimara gupfa mama yahisana nawe mama yaragutaye yego ahita ajya gushaka umugabo noneho niba umugabo yaramubwiye ati ntago nta mwana wawe wazana ngo murere ubwo ntago mbizi reka noneho twinjire mu nkuru yawe uhita uganirize neza abantu badukurikiranye nabo bumve inkuru yawe twumve impamvu ushobora kuza uri umuntu w'umusore ukavuga ati nanga mama wanjye impamvu nanga mama ni uko nyine yahise yanga mbega atamfata nk'umwana wenyine akahita nsiga mfite nk'imyaka 2 papa akimara gupfa ahita njugunyira umukecuru
ahita ajya kwishakira umugabo. yego ntiyanatekerejeho ngo avuga ati nasize umwana yego uyu n'uyu nazi ngo bimeze bite, yikundira umugabo mbega. yego hanyuma mu nkuru bakubwira kuga ko mama wawe akubyara byari bimeze bite kugira ngo abe yagusiga? yakubyaye gute? yakubyaranye nande? papa yakoraga iki? papa njya numva ngo yari afite abandi bagore, noneho yaje muri karitsiye nyine yari umubaji, noneho ubwo sinzi ukuntu nyine ubwo yahuye na mama nawe nyine ubwo uri kumva byaragendaga nyine nk'abandi bose, ariko nyine gusa simpamya ko na mama wenda yari ari mu buzima bwiza, ariko nyine nawe yagendaga nk'abo bose. nibwo ubwo yaza guhura na papa, noneho papa nibwo nyine ubwo bayamutenda, biba ngombwa ko njye navuka. nyamara kuvuka rero papa yahise arwara indwara ngo y'umutima, nayibwiwe na kaka. arwaye indwara y'umutima aza gupfa. noneho mama aho abera Nyirashyano, impamvu nkubwira ko mwanga ntabwo yagiye kunyerekana naho wenda uwo papa umugore yari afite, wenda ngo bavuga ati rero umuntu mugabo upfuye hari umwana nawe yari asize hano mu gace k'iwacu. ibyo nabyo ntabwo yabikoze, ahubwo yahise yumva ko kuba abuze umugabo ahita ajya kwishakira undi, abarana aragutaye niho abera Nyirashyano. yego rero nka njyewe ubuzima bwanjye impamvu bwabaye bubi cyane, kwiga nyine urabyumva, kwiga kaka yari umukene pe, bamwe batagira n'ihene. noneho ku wa kane nyine kubera njyewe nari nzi kubyina nzi kuririmba, Airtel zakundaga kuza na MTN, ku buri wa kane narigaga nkahita nsaba uruhushya, ikigo cyari kibizi, nkahita njya kubyinira amafaranga, nkabona amafaranga ari buze guhaha mu rugo kwa kaka yo gukorera. mfite nk'imyaka ubundi nafite nk'imyaka 8 10 gutyo. gusa nyine kugira ngo inkuru abantu bayumva baze kuyumva neza tutabasimukije cyane, urumva ngo wese ugera kure cyane kugeze mu byo kubyina ibiki n'ibiki, ariko nanone ntabwo twigeze twinjira mu buto bwawe. mama wawe igihe papa wawe yamuteraga inda barabanje barabana mbere yuko papa wapfa? babanye igihe gitoya, no kuvuga ngo kubera yari afite abagore babiri, yajyaga ku mugore mukuru akaza no ku mugore mutoya. yego umugore muto ari mama wawe? ari mama. nk'ubu ngewe nkubwiye ngo nzi papa ndamuzi, usibye kumubona ku ifoto, urumva imyaka 2 ntabwo waba wibuka papa. yego mama wawe uramuzi? mama ntabwo muzi, nawe mubona ku ifoto gutyo biraho. kandi yaragusize kwa nyirakuru kwa mama we? yanzize kwa mama, ariko ntabwo nakubwiye ko atigeze ahindukira ngo aze kundeba. ese kuryo kuva wavuka kuva gusiga kwa matigeze no gusura umuryango? ni ukuvuga ngo ntabwo yigeze agaruka, habe namba, kuko iyo agaruka nari kumubona. nese nimba arashatse undi mugabo, bijya bishoboka ko umugore ashaka undi mugabo akazaza gusura kwa mama we? ntabwo yazaga gusura kwa mama? ntabwo yigeze aza. cyangwa yahuye n'ikindi kibazo? hoya ntabwo yahuye n'ikindi kibazo kuko ndabiza anariho, ariko ntabwo yigeze agaruka, kuko kuvuga ngo yagezeho nawe uwo mugabo wundi yashatse abyara abandi bana barahari. abantu nyine hari abantu bajya bamubona bakabimbwira, ariko nyine njye mbibara nyine ko natigeze mvuga ngo mama, ntabwo mbibara nyine nkaho nta mubyeyi nyine mfite. unashimira n'ubwo wenda atandeze cyane ngo nabwo, ariko nyine uwo nakita nka mama ni kaka. yego nese ubona mama wawe yakubwiye, abantu bakubwira ko mama yagutaye kubera iyihe mpamvu? ni ukuvuga ngo mama yakunze umugabo kundusha. yego yakunze umugabo kundusha, kuko niba yabonye umugabo ashaka yarabonye umugabo akamubwira ati umwana ntabwo umuzana ngo mwemere, we yandutishije nyine uwo mugabo. njye niko mbyiyumvamo njye nyine mu mutwe wanjye, yakurutishije umugabo. yego uko bibabaje. ni inkuru ndende. ni inkuru ndende cyane. nuko icyo gihe araguta ku myaka 2 agusigira kwa nyogokuru wawe. urakura, mu gukura muri iyo myaka 2 kugeza igihe ugera kuri iyo myaka 8, byo byari bimeze gute? bagufataga gute? ni ukuvuga ngo nabwo nubwo nabaye kwa kaka, hari umugore wabyariye yo bucura ya kaka. umwana
wa kaka ubwo ni murumuna mama wawe. Ego mbega umugore ni ukuvuga ngo natabyutse mu gitondo ubundi najyaga kwiga nsize inkwi mvuye gusenya mu misozi nkajya gushaka inkwi ubwo nabaga natayibonye ubwo nkaza nimvuga ati ubwo ngo ndi burye oya ni ukuvuga ngo uwo mugore nawe yambereye ikigeragezo biba ngombwa ko mpita naho mava njya kuba ahandi mu baturanyi. Yego ubwo andi mashuri nyine abanza nayasoje nyine mba mu gasozi. Yego twigarukira inyuma uwo murumuna mama wawe se kuki yakwirukanye? ni ukuvuga ngo murumuna wa mama impamvu yanyirukanye urabona iyo abantu babyariye iwabo cyangwa bagashaka abagabo ariko ingo zikabananira baza bafite umushiha. Njyewe rero kaka yankundaga cyane ko narindi umwana nyine ubaha mbega umwana ugira imico myiza kandi umwubaha. Rero uwo mugore rero wagutse ubwo kandi afite abana ntabwo yakishima kubona nyine mama we ari kumfata neza kurusha abana be. Ni hahandi ubona nyine bagize ishyari ibintu nk'ibyo nyine. Mama we ni wowe wari umwana mukuru? Oya mama ni uwa gatatu. Yego mu bana bavukanaga na mama bose bagiye babyarira mu rugo bazana abana byagenze bite? Oya umwe wo ngo bucura ya kaka niyo yabyariye nyine mu rugo. Yawazanye umwana wenyine? Yego uwo mwana murakurana. Yego noneho tuza kuva mu rugo gute rero? nza kuva mu rugo gute ni ukuvuga ngo njyewe najyaga ku ishuri noneho uwo mugore agashaka ko njyewe nzajya nsiba ishuri nkajya gukora amafaranga mbega bumwe yangaga guhaha kansiganya akavuga ati akazajya yirworera ibyana ngo byabanegeye kandi we ngo sinzi nyine ngo umujinya mama yamukoreye cyangwa ikintu kibi yamukoreye sinyizi neza nibyo yahoraga nura akavuga ati ngiye ntabwo bumwe ugasanga ndatashye mvuye ku ishuri ugasanga ndaryamye mu gitondo najya ku ishuri nkirwa ndi gusinzira mu ishuri akabarimu bamwe barabibonaga nyine bakagira nyine uko bangenza ndabashimira. Ubwo rero uwo mudamu nabonye ko bitazakunda hari ahantu nahise njya kuba nyine nkajya mbakorera imirimo ariko bakanyemera ko njya ku ishuri. Nari nimereye neza naho rero aho hantu hari umuhungu waje kunsura nyimwinjiza mu nzu umupapa yari yasize amafaranga ku meza aba arayibye akiyiba rero ntashye ku mugoroba ntabwo nari nzi ibyabaye. Umugabo waho nyine nawe yari yasomye akantu ubwo yari yavuze ati n'umuhungu twazanye nawe rero yatangiye gutora imico mibi yo kwiba. Ikibatiri cyabaye ikibatiri. Ikibatiri ni igiki? Ni kwa kundi nyine umuntu agukubitisha umuhoro ariko atagutemye nyine akakubita kwa kundi nyine urambitse. Yagukubise umuhoro? Yego. Inde? Umugabo waho ngaho nyine nabaga. Umuragukubita? Yamuraguje umuhoro cyane ndababara cyane. Nibwo naje kubona rero ko byanze mba mvuye mu ishuri nyine natanasoje no gatandatu ntabwo igihembwe cya mbere nagishoje nibwo nahitaga njya gupagasa Nyagatare. Yego ngeze Nyagatare rero naho aho nakoraga byabaye ibibazo. Wenda turetse aho ngaho wenda tureke kwihuta cyane. None se izo nzira zose icyo gihe wari umaze kugira imyaka ingahe? Nari mfite imyaka 15. Urumva ko wirukanse cyane tugeze kure ikapu nawe wajya ukunda kuyivuga. So urumva ko tugeze kure ariko nubwo tugeze ku myaka 15 ndagira ngo dusubire inyuma gatoya. Muri iyo myaka yose ntabwo wajya guhicara ngo utekereze kuri mama wawe cyangwa ngo nabaze nyogokuru wawe mama wawe amakuru ya mama wawe? Ni ukuvuga ngo ahubwo njyewe nakuze nita kaka mama noneho uwo mugore akajya ambwira ngo ariko nyoko nawe uzi nahamagara ngo ariko ngura ntago ari nyoko ngura ni mama wanjye nyine yabaga afite umushiha nyine kakaza kunekeza nyine ukuntu byagenze. Ariko arambwira ati ntago ndi mama wawe nanjye nyine nzi ko ndi bucura nyine kwa kaka ako nyine umukobwa akaza akambwira ati we ntago uri umwana wa hano uri ikinyendaro. Kwitaga ikinyendaro cyane rwose. Nda kwitaga ikinyendaro uwo nyine wabyare kwa kaka nyine uvukana na mama. Yego murumuna wa mama yakwitaga ikinyendaro. Akambwira ati ntago ari nyoko. Akambwira ati okay ntago ari mama ubwo nakundi noneho nibwo natangiye ikinyendaro wumva gomeza uterera. Ni ukuvuga ngo hari igihe nyine nicaraga nkarira byaba ngombwa nyine n'ibiryo byabo nkabyihorera
kuko ntago najyaga ibiryo ngo numve meze neza, ikintu cyose yamaga yaranduriraga nguko ngo biza kuba byakomeza gutyo akazakubwira ngo uri ikinyendaro, akajya nyita nyine ngo ndi ikinyendaro. Umwe nyine umva birambabaje. Ariko ikintu cyambabazaga kurushaho si wansubije nyine n'ikiba kwa kaka aho ngaho. Najyaga njya kwiga yamishe nk'amavuta, nkagenda nasataguritse umwera wose, nabyutse mu gitondo kare njya kwahira. Mana nkumva nyine hari igihe nyine mbibona nanjye nkumva Imana ikura kure pe. Bwa mbere umenya ko mama wawe atari we mubana, bwa mbere umenya ko mama wawe yagutaye, wari ufite imyaka ingahe? Nari mfite 12. Nibwo wowe wabimenye? Nganiriza uwo munsi ukuntu wagenze aho byavuye. Ni ukuvuga ngo njyewe nari mvuye nyine ku ishuri, noneho nza kwa kundi nyine uba watsinze, kaza nyine uhamagara ngo ma naje nyine mpamagara ngo ma, arangije njya kumva uwo mukobwa aravuze ariko ngo hano ngo uziko hasigaye hari abasazi, ngese ngo Indera ntago hazi wa muhungu we. Namubwira ati Indera se gute? Ngo urarega ntago ari nyoko. Banza nyine kugira ngo nyine ndimo ndarota kwa nyine bari barabimishe, usibye nyine ngo wagiye abinyarurira nza kumva abarambwira ati uriya ntago ari nyoko. Barambwira ati ntago ari mama. Numva nyine nguye mu kantu, numva ndatungu. Ubwo ngubwo nyine ndavuga ati se birashoboka. Mpita ngenda mpamagara kaka nsanga icyo gihe ntabwo yari ariyo. Abaricaye arambwira nicara munsi y'imiyenzi aho mu rugo rwari ruhari, ndicara ndarira. Nuko rero kaka nibwo yatahaga, mbimubajije nyine ambwira inkuru yose uko yagenze. Akubwira ko inkuru yawe mama ngo yakubyaye yangiza akaguta aho ngaho, yego, akigendera akajya gushaka umugabo cyane. Yahise byibuza se nibwo yahise kwereka ifoto ya mama wawe? Nibwo yanyeretse ifoto ya mama, anyereka n'iyo papa, arambwira ati ariko isiko aba ahantu bita niba ari mu Burera. Naho ubu ngubu sinzi ngo simbazi nyine, nta nimero zabo mfite ngo najye kubareba. Kandi uwo papa wari watubwiye ko yapfuye? Nyine papa yarapfuye ariko yasize undi mugore. Yari afite nabwo ko yari afite undi mugore mukuru. Ese uwo uvuze wabaga i Burera ninde? Papa nyine iwe bwite hari mu Burera. Waba mu rugo? Yego. Waba mu rugo kavukire no i Burera. Naho mbyumvishe nabi. Nuko ubwo urakoze utangiye akazi nyine kugira ngo uve mu rugo, niho twari tugeze wahavuye ngo ari ukurambiye we uwo muntu akubwiraga nabi. Najyaga ku ishuri nyine, nava ku ishuri nyine akanga guteka, ubumwe tukaburara. Najya ku ishuri nkabona biri kwanga, nibwo nageze ndavuga ati rero n'ubundi hari abantu benshi bakira batarize, si uko nari ndi umuswa, ahubwo nuko nabonaga byanze burundu. Yego. Nibwo nahitaga mfata inzira rero mpita nerekera ahantu bita Nyagatare. Ngeze Nyagatare mu bakonyine nyine kujya gupagasa. Ujya Nyagatare ukora iki? Nagiye kuragira inka zabo, cyangwa hari n'igihe baguha akazi ko kwahira. Yego. Ariko ibyambayeho byo ni birebire. Byagenze bitugeze Nyagatare? Nageze Nyagatare nafite nk'imyaka nka 15. Noneho igitangaje narakoraga neza pe. Noneho mabuja waho umugabo we ntabwo nigeze mubona. Yego. Ntabwo yatahaga nyine mu rugo. Yego. Yari afite n'abana biga nyine boarding. Yego. Umugore noneho nakoraga neza pe, nahiringa neza nta kibazo, ibintu ari fresh. Ntabwo nari gukama kuko urumva nayo nyiri mutoya. Yego. Hazaga nyine umuntu winekeza nyine. Yego. Mabuja waho rero njye ndi umuntu akenshi wakundaga gutera story, nkamutera story aza kunkunda. Yego. Mabuja rero noneho nkabona nyine arimo arankunda, nkava kwahira nkasanga igikoma umuntu uza muri geto yanjye, mbega nkabona ndavuga ati noneho ndabona hari ubuzima bugiye kumbera bwiza. Nibwo nagiye kumva rero mabuja arampamagaye umunsi umwe ngo mwize, ndavuga ati kara ngo ngwino nkubwire. Yego. Mba ndinjiye
ninjira nkigera mu cyumba nagumye ku muryango mba ndavuze naje nginjira yuko kuko ubuninya ubona ngende inyamaswa ndamubwira ati hoya mabuja ntabwo uri inyamaswa yego arangije abarambwiye ngo mwize tugufata nabi ndamubwira hoya tumufata neza rwose muri ababyeyi beza arambwira none se ngo ubona nshaje ariko akubwira uwo muntu ndamubwira ati ushaje si ubwo waba ushaje gute ndamubwira ati hoya ntabwo ushaje abarambwiye ngo none se ngo bibaye ngombwa wankunda ndamubwira ati mabuja ukuntu wemera ngiye nzi ko ari ibintu nyine bisanzwe yego njya kumva arambwira ati rero ikintu muhamagariye tudatinze yego nshaka ko nkanda umugongo ndamubwira ati nkanda umugongo numva nyine ngize ubwoba nyine numva ndatitiye yego ndamubwira ati mabuja nkanda umugongo nuko arambwira ngo cyane rwose ntabwo wabikora banza nyine ndamubwira ati hoya ndamubwira ati nise ubwo boss nsanze hano mu cyumba cyawe uko yanyica koko abarambaje ati rinjye nawe ari njye na boss ubahande ndamubwira ati mabuja nubaha wowe kubera niwe mbona ati boss wangase ndanamubona arangije arambwira ati nise ubura wisanze uri boss sinjya numva ngo ushaka kuzaba umuhanzi ati njyewe nanakugira n'umuhanzi burundu ndamubwira ati gute se mabuja icyo gihe rero guma zari zikiriho yego zari zikiriho nibwo ba Christopher bazaga iyo ngiyo bajyaga bajya muri guma bakaza mu ntara na ba Bruce Melody yego arambwira ati ibaze ubaye uri nk'umuhanzi nk'uriya nka ba Bruce Melody cyangwa uri ba Christopher cyangwa uri ba Meddy wakiyumva gute nawe ati mabuja byaba birenze mabuja se yarashinzwe iki mu karere k'iwanyu za Nyagatare nyine kwa kundi urugo aba bifashije bafite inka arabakenye nyine ukabona ni umukire kuko azakugira umuhanzi nese ubwo ni ukuvuga ngo ngewe wenda niba narakoraga 6,000 umuntu yaba ari kumbwira ati azama miliyoni wumva atari ibintu by'ibitangaza umuhanzi biba bikomeye cyane yigo bigenda biterera mba ndamubwira ati okay ndamubwira ati noneho we yari yikenyeje nk'umuntu uvuye nko muri dushe ndamubwira se mabuja yego ndagukanda gute ukarambwira ati rero ngiye kuryama umwande mana yanjye gusa nari mfite ubwoba pe yego nubwa mbere ugiye gukanda umuntu nubwa mbere nari ngiye gukanda umuntu ariko nari mfite ubwoba bwinshi cyane noneho ubwo nibwo natangiraga ndamukanda ndi kumukanda nibwo yahitaga amindukirana abaramobe abaramfashe nyine abarambwiye ngo gira icyo ukora nambwe se mabuja nkora iki icyo gihe wamukandaga wambaye ute njye nambaye uko sanzwe ahubwo nibwo yahitaga mfata ndi kumukanda nyine namushyizeho ibiganza nta igikoye yarambwiye ngo umugongo umumereye nabi noneho nari ngiye kubyanga yambwiye ese mwizerwa kuba nagusaba serivisi y'uko wankanda ni ibintu bikaze hoya ndamubwira ati hoya ubwo nibwo yahitaga nyine ndamubwira ati rero nta kibazo ngareka mukande uramukanze nibwo namukanze kanda wahereye ukanda nahereye mu mugongo yeno ukanda noneho ndi kumukanda nibwo yambwiraga ngo nkanda aho ushaka hose avuga ati karabaye none ku mutima ariko ntabwo nari nzi ibyo ari byo pe ntabwo nari nzi ibyo ari byo ariko nagiye kumva ahise amfata ahise ambwira ati ngagira icyo ukora noneho mbona nyine ko birenze kamere nibwo nahagurukaga ngiye kwirukanka abaramfashe urirukanka kandi udakanze nyine nabonye bitangiye kuba ibindi nibwo nahitaga utahaguruka ngo wiruke nibwo nahagurukaga ngiye kwiruka abaramfashe amfashe rero cya gitenge cye kiba kivuyeho abasigaye nta kintu yambaye nibwo nahise noneho ubwo habunyica mpita ndeba gutya mera nk'ipanje nguma ndeba gutya arambwira ati rero wa muhungu we urambonye nanjye nshaka kukubona icyo gihe ufite imyaka ingahe 15 ndambwira ati mabuja ntabwo bishoboka ubwo nari ndi kwahagera numva nenda no kwinyarira nubwa kangara ubonye usabwa umuntu w'igitsina gore ku mana yanjye n'ubwa mbere nari mbibonye wabonye byari bimeze bite ni ukuvuga ngo
nabonye byari bitangaje mute nkanjye nyine nk'umuntu wagiraga akanyabupfura gakeya yego nabonye nyine biteye isoni noneho abarambwira ati rero ngiye gutera induru ko mfashe nutagira icyo ukora ndatera induru bavuga ngo induru ko umufashe ku ngufu iyi ngo kandi bagiye guhita bagufunga ati twebwe ubundi uratuze ndavuga ati ndabazi nibwo njye narahagaze nyine kwa naramurebye pe ndamureba ariko kuvuga biranga reba buri gice cyose naramurebye ariko wowe umeze gutese hasi byaba bimeze bite hepfiri ni ukuvuga ngo kubera ubwoba numvaga nta kibazo ariko numva nyine mfite ubwoba nyine impamvu wenda bitari byakabaye ibindi ni uko nayo mfite ubwoba mfite ubwoba bw'uko mabuja ashobora no kukwirukana n'ubu rero mabuja yahise ambwira ati rero nutabikora ndakwirukana kandi barahita bagufunga avuze ati rero kugira ngo ufungwe ntambwe ati nese mabuja ushaka ko nkora iki ngo ushaka ko turyamana ntambwe ati se ko natabizi ngo ndabyikorera umugabo yari yagiye he noneho ndamubwira se mabuja ko ntabyo nzi arambwira ati rero wowe ndabikwigisha nta kibazo ati ahubwo iyambura igira vavo ubwo bwari bwanyishe pe mabuja nibwo yanyamburaga nibwo naryamaganaga nawe bwa mbere umunsi ukurikiyeho noneho yazanaga inzoga wese uryamana nawe bwa mbere bwa mbere sitore ko agiye hose mu kuryama nese wese uryamana nawe gute kandi utari ubizi kandi atari imbizi ese ngiye ko yamfashe yaramfashe nyine bigenza gute se mbega nambwe ko ntabyo nzi arambwa ngo arabyikorera bigenda abyikorera aterera ni ukuvuga ngo njyewe nyine ese ubu byaba ari byo ra kubivuga bivuge nta kibazo ese ko none n'ibindi wabivuze njye nyine nararyamye nkajya mbona nyine anyicaraho nyine ntabwo nari nzi nyine uko bimeze ako nyine kuva ubwo yahise ashaka undi muntu uzajya wahirira inka njye nyine mpita niberaho mu rugo ubu umukozi wo mu rugo usanzwe yego inka mba mbivuyemo none se ubwo icyo gihe ubwo mwarikingiye se basi twarikingiye nta nubwo ibyo bintu nari mbizi cyakora wenda ubu ngubu wenda nabimenya ariko ibyo byo ntabwo nari mbizi ubwo buramugiye hejuru rero waratangiye Imana byari birebire gusa nyine nyuma yaho n'ubundi byaje gukomeza gute bigenda bite yaje kugira akagezana inzoga nyine akanywesha inzoga nkasinda ukajya gucya ngasanga nararanye nawe kandi nawe urabizi nyine umuntu wanyweye inzoga ntabwo aba azi ibintu ari gukora ubwo rero nasanze nyine byaje kugera igihe mbona nararengeye nyine uruhombero uruhombero nageze aho mbona ndiheba ikihe kintu usagukoreshaga ku buryo wavuga ko warenze igihombero abantu benshi bahita bumva ngo akaba kuryamana n'umugore nta bintu byadanje ikibazo we yararengeraga gute nabaga hari igihe nyine nabaga nasinze cyane natasinze cyane yego twanyweye nk'inzoga we yanywaga n'amatabi ni umukire pe yaguraga nk'akantuza kari agapaki k'amatabi akanywa nyine hari umuyonga ashyiramo unuza mu bikombe ako nyine ikirenze icyo ni ukuntu nyine namurigataga mu myanya y'indangagitsina nicyo gihe byaje kugera amurigataga mu myanya y'indangagitsina ukarigata mu gitsina cye yego ako nyine ni ibibazo warigatagamo yego byatewe n'iki ni ukuvuga ngo n'ubundi kubera nyine ibyo byari byarabaye yagize aho nyine akajya anegeka ibyo ashaka akakubwira ngo ndigate mu gitsina cye maze nyine bikaba kuki se utamuhakaniraga wowe kuki natamuhakaniraga yego ko mana umwe nabaga nasinze gusa nyine nageze aho nza kwitekerezaho nk'umuntu cyangwa wageze nawe birakuryohera wumva nawe urabikunze oya ntabwo byangeye kuko mama yari munini reka yari munini cyane yari munini pe kandi nanone yari afite wenda
abaye afite nk'imyaka mike afite nka 30 wenda ningahe kandi icyo gihe ufite 15 nka 37 ku myaka 15 yagusambanyije ku myaka 15 nayo ifite 15 akaza gusambanya nibyo gusa se ko nabaye umwaka wose meze nk'umugabo we noneho ikintu nyine cyambabazaga nukuntu nyine ubundi wenda nka gucyo natangwe nk'inzoga ntago nabaga nabikora kuko nyine ubwa mbere impamvu nabikoze nuko yari agiye nyine kumfungisha yego ariko ubundi nyine nabaga nanyweye inzoga cyangwa ageze aho nawe birakuryohera oya ntago nageze aho ngo bindyohera ahubwo ndashimira Imana kuba naramucitse nubwo wenda natazi ibirwara yaneye nubwo icyo nshimira Imana nuko nagiye kujya kwipimisha namenye ubwenge nkajya kwipimisha nkasanga ndi muzima nicyo kintu cyonyine nshimira Imana kuko iyo nsanga naranduye mba numva niyo mpamvu ubu ngubu muri iyi minsi nyine ndeba nekereza nk'ibintu nyine byabaye cyangwa reba uriya mukobwa kiriya kiganiro yatanze umva agahinda karanyishe bya danje katomba byose biri mu ngaruka z'uko mama yagutaye nese ubwo yatana ibyo byari kumbaho ubu wasanga wenda hari n'ibintu wenda mbega wenda byatumye wenda ninjya gushinga urwanjye bizanga wenda igihe nzakorera ujya gushinga urwaye bizanga cyagenze ese nko kuva wenda nk'ubu kuva nava mu rugo rw'uwo mudamu nta wundi mukobwa njya mbona ngo numve ndabishatse nese ubwo nukora iki ntabwo kakitera nta nubwo ahubwo mvuga ngo nta n'umukobwa mbone ngo numve ngo ari kungurura mvuge ngo uranisheri hoya ubwo se wahindutse ikiremba ntabwo mbizi wabona ahubwo ari sinzi nyine hari ukuntu ngo menya hari yaranyibaburiyeho ngo nzawe gusa ariko nyine ubu nese ubwo wenda sinzi impamvu ese nibwo tuvuga ngo ntabwo urabona umukobwa ngo mvura bishaka oya ntabwo bijya bimbaho nyine abandi basore hari ukuntu bajya babikora nijoro bakajya Amerika njyewe ntabwo bijya bimbaho byararangiye menya hari ubu ndimo ndiyakira uri kwiyakira urabona amaherezo si ubwo bizagenda biti iyo ntekereje nyine kuri uwo mabuja mba numva mfite bamaye nk'ubushobozi ntanamwica ya ukamwica kubera iki mweruka kubona na ryari kugira ngo uve kuri uwo mabuje byagenze gute kugira ngo umusezere byagenze ute abakobwa be baratashye noneho abakobwa batashye haza kuvamo umukobwa umwe nawe arankunda wabona rero abakobwa ba Nyagatare sinzi wenda nshaka kubivuga ukavuga ati ni ugutera sitori nyine bisanzwe nakunzwe n'umwana nkundwa na nyina ari babiri uwo mwana yari afite imyaka ingahe umwana kuko umukuru yari afite nyine uwo nguwo wagukunze niwe nshaka kumenya afite 17 aragukunda arankunda noneho akajya ashaka ko turyamana na mama we abishaka bikagenda bite ni inkuru ndende wakorwa n'umwana byarangiye umuhayeho mwana waramwibye ni ukuvuga ngo ubundi nyine ahantu nyine nahise nyine mbona ko nkwiye kuva muri urwo rugo umukobwa yigeze kunsanga mu ntuza nyine muri geto yanjye yego aho wabwirariraga yo hanze noneho mama we yari yagiye mu bukwe uwo mama nyine twaryamanaga mama wawe shiri wawe ngo shiri wawe arangije uwo mukobwa aba arambaza inosa umwize uri kureba ibiki mfite telefone y'amatushe yari yaranguriye yari yakugurira na telefone yego ziriya telefone zaje biriya binini za taci oya iriya telefone nini yavugaga cyane bino bijyamo ibatiri binini bita niba ari ibituku cya kera cyasakuzaga cyane yego nicyo yari yaranguriye noneho njya kumva umukobwa arankomangiye kuntuza nyine ku rugi umeze ngo kingura mubwire nuko ndakingura arambwira ngo ese mwize gucaka hari ikintu tureba nawe se tureba iki
umukobwa nyine ntago nabaga nshaka nyine kwikurana nawe kuko navuga ati rero sibagiye noneho kuzanyifungira yego ubu mama ashobora kuzasanga ndyamanye n'umukobwa we bikaba ngombwa noneho ko bananyicira yego ndavuga ati noneho imyenda yanjye uwo mama yari yarayigwatiye yabaga mu cyumba cye kuvuga ngo nakenaga wenda nko kujya kwambara ajya kwambara mu cyumba abana ntabwo bari babizi ntabwo bari babizi kuko nyine barazaga nyine bakamara nk'igihembwe kimwe bakagenda muri vacances yandi y'ibyumweru 2 yego ni ukuvuga ngo nyine bigaga muri interne yego bari buze iyo babaga baje mama we yashyiragamo pose nyine nanjye wumva nagizemo nyine agahenge ubwo rero uwo mukobwa njye kubona arankomangiye mwize bimeze bite nahagize ubundi akimbona bwa mbere yaranyangaga anzira bya danje arambaza mwize bimeze bite namwe ati ni sawa ati se ko nshaka ko hari ikintu turi we yari afite smart yego njye kubona ashyizemo ndangije ndahaguruka mba ndivumbuye arangije ubwo umunsi wa mbere se mwangiye ahita nanone yongera abigerageza ndabyanga ahita noneho neza mama we ari ku mugoroba umwizerwa yaragiye kumfata ku ngufu kubera mama yankundaga aravuze ati reka ati n'umuhungu aritonda nuko mbamuvuze uko byatangiye nuko arangije ahita ababwira nyine ko ari uwo mama yankundaga cyane ahita ababwira ati rero uyu muhungu mujye mumureba mwirebe nimukanamukoreho kuki muvugisha umukozi mama mubaza iki nibwo rero naje kubiganiza umuhungu w'inshuti yanjye ibintu nyine bimbaho angira inama yo kuhava arambwira ati kuko ati uwo mugabo w'umupolisi nataha azarimena ntabwo muteye inda si uwo mudamu gusa ngeye ku myaka yanjye nabaga natera indaharira wasanga afite nk'umwana wawe ufite ingahe ngo ufite imyaka 20 hashize imyaka 5 ushobora gusanga ufite nk'umwana w'imyaka 5 nahavuye mfite imyaka 16 yego ko namaze uyu mwaka ubwo burahavuye nahavuye rero nahavuye njya gupaga ahantu bita Karangazi sinzi niba uhazi uza gukora ubundi buzima ariko aho nyine nubwo wenda nari mvuye aho nakoraga ibyo bintu naryaga na neza ho nagiye noneho nkajya nahirira inka nkajya guhinga nkakora imirimo yose bakambwira ngo banurire ikimina nkategereza ikimina igihe kizagabanira nkaheba nibwo naje kuva aho ngaho rero mpita nzi Kigali yego none ndibaza rero ubuzima uko buza kugenda gute muri kano kanya ubayeho gute ese uwo mudamu mu muziki yaragufashije byagenze bite uwo mudamu ntabwo yamfashije we ni ukuvuga ngo njyewe naragiye ampamagara kuri telefone arambwira ati rero nugaruka nibwo noneho ugaruka nzakugira umusitari urenze noneho ujye unkorera n'ibyo nshaka byose yego nibwo rero navuze ati rero n'ubundi nagiye reka mbyihorere washaka kuba umuhanzi wumvaga ufite impano se njyewe mfite impano n'ubundi ariko yo kuririmba uraza kuza kuducishiriza twumve iyo mpano yego nta kibazo ubwo rero nyine nibwo naje kubona ko nyine umurongo ndimo atari wo nza kwigendera nyine nza kuza nyine i Kigali nk'abandi uraza ubaho ubuzima busanzwe ubana uba ahandi noneho igisekeje nagiye gukora ahantu nyine i Kigali aho nanje mu kazi mabuja barambwira ati mwizerwa rero jya kuvoma twakoraga nyine ahantu ku cyuma nyine gisya noneho twataga ku mugoroba tunaniwe twirwa dukora tugataha nka saa 4 noneho twagera mu rugo bakatuha amajerekani ngo tujye kuvoma ndanje ngiye kwa urumva ubuzima nayo mvemo n'ubuzima nayo imaze iminsi niberamo bwari bwiza nubwo wenda nakoraga nyine ibintu bitemewe cyangwa oya nukuri niyo mbyibutse pe nukuri agahinda karanyica ubwo rero mbabwiye maje nambwira ati ariko ngiye ni gutora umbwira ngo ngiye kuvoma ngiye ko niba twaravuganye ko ari ku cyuma ni ku cyuma njyana kuvoma nkanda abarambwiye ngo ngo nakujya kuvoma nambwira ati maje ntago najye pe abarambwira ati rero mwizerwa ngwizo kuri ati nanakwirukana rino joro ubwo bahita avuga ati rero utirukana no mu mwana urabone wabo ni kure wabo ni Nyagatare utamwirukana nijoro nuko abarambwiye ngo mwizerwa mubwize ukuri
ubyuke mu gitondo abandi babe bakiryamye wowe uza kubyuka kare ubu ujye gucya uvomye amabuni 6 ndavuga ati 6 ndavuga ati ninyavoma nzure papa natazi ubwo nyine nanjye ubwo wumve ufite confidence nyine z'umugabo wateye inda nako wagira ubwo rero nibwo nyine mabuje mu gitondo twasereraga ubwo nanze kujya kuvoma ahita nanyirukana ewe i Kigali rero wa mugore mwigeze kuzajya mwongera kuvugana twigeze kuvugana ariko twavuganye ndi kurara hanze nyine ndi Marine Kigali naramuhamagaye nza kumubwira ko mbayeho nabi aza kunyeza amafaranga pe ndemera ko nayamuriye angahe 15 yarayo gukora iki ambwiye ko nyine itike ko ndahantu naramubeshye ngo banjyanye Cyangugu ambwiye ati rero hahandi nyine baranshutse njya hahandi mvuyeyo babanjyanye Kigali none banjyanye ahantu biti Cyangugu kuko nyine urabizi Cyangugu se ho hantu hakorese ati ukeneye amafaranga ngahe nambwiye ati nyine amafaranga 15 kugira ngo ujye kumureba kugira nyine ngo umanuke ariko naramubeshyaga nyine kubera Kigali ho kurya nyine byabaga ari ikibazo nararana hari ahantu ari ndaye nyine mu Ngarandi hari ahantu bita Nyabisindu sinzi niba uhazi Nyabisindu ndahazi hari ahantu rero bita Nyagatovu hari isoko nyine ryari hari bari barayubakiye agana hejuru y'ibiti nari ndyamyemo nka nijoro nabuze kwa nyine mabuje kijya nyirukana na manese mbaho mu buzima bubi njyame njye kubona abantu bari kuntorosha narakangutse gutya mbona abantu bari kuntorosha barambwira ati tugiye kukwica mbasabye imbabazi barambwira ati ahantu waje kurara urahazi nabwira ati ntago mazi nyine nari nabuze aho kurara bahita bambwira ati ngaho duhereza ibyo ufite byose bahita bareba mu dupantaro nayo mfitemo dushingamo barayijyana ubwo ngubwo n'amafaranga nari mfite bahita bajyana mu mama yari nabo bari bamarine bari kunyaka ayagasima yego ubwo rero nibwo nahise mbona ko ibyo atari ibyanjye ubwo nahitaga njya gushaka akazi ko kwahira nkava kwahira ahantu bita muri Banyahe nibo hazi noneho wenda iyo baza kuma ikideyi cyo mbashije umubosi twakoreraga bamwitaga Bujene yaduhaga kiriya gifuka kinini kivamo indagara sinzi niba kizi kiva muri Uganda nakivanaga muri Banyahe nagitora nkabona ngiye gupfa burundu ubwo nabyo naje kubona ko nabyo ndongera nsubira ku muhanda niko yego nkajya ntwara imizigo y'ahantu ariko ikintu natazibagirwa mu buzima bwanjye ni ukuntu nikoreye firigo ku mutwe nkayijyana ahantu bita Masoro nyivanye Remera nyivanye Nyabisindu nagezeyo umusatsi wapfutse hano gutyo ubundi umusatsi wari waranavuye ubona umusatsi imbere ndabona warapfutse wari ego kumaranye no kuvuga ngo byari bikomeye niyo mpamvu nyine ubona niyo gusheshaho hano gutya nyine bakajya nyine ni nyogosho ariko nyine ego kumana uruhara rwari rwaje nibaza so rero tuganire rero nubundi yego turi kugana ku musozo w'ikiganiro cyacu none tugiye kwinjira impamvu nyamukuru yatumaga ngo uryamana n'uwo mudamu ngo no kubera ihingwa Imana wari ufite none tunibaze kuva icyo gihe kugeza aka kanya ubundi sinzi nimba icyo turi buhereho kugeza iyo kuva icyo gihe cyakera kuva ku myaka 2 kugeza aka kanya ntabwo urongera kuvugisha mama wawe ntabwo ndongera kuvugisha mama ujya umukumbura se hoya isi wakumbura umuntu utazi ujya umutekereza se ni ukuvuga ngo ahubwo mbonye nk'umuntu ari kuhamagara ngo mame mba numva ari guteta mba numva nyine mbifata nyine nk'uko numva indirimbo z'abantu cyangwa mbifata nk'ibintu biri aho ngaho kuko njyewe ntisibungewe nakituma sinigeze nita mama sinigeze nita papa nyine mba numva yego nyine ku bantu babafite ni byiza pe ariko nyine nkanjye njye ntabwo ari byiza kuri njye hanyuma nk'aka kanya mama waramutse aguhamagaye akakubaza ati mwana wanjye ni njyewe nari narabuze uko ngufatisha burya ndahari yewe simbizi pe gusa ntabwo namuvugisha kubera iki namukopa akubwiye ko yari yaragize ikibazo kihe wenda yari yararwaye cyangwa yagiye imahanga ati mwana wanjye mbabarira rwose ahita amubaza ati ahubwo ntabwo urapfa uvuga ngo wifuza ko mama yakagombye kuba yarapfuye se none njyewe yifuzaga ko mbaho
mama wapfuye byagushimisha? ahubwo cyakora mubonye nka gutyo nkumva ngo niwe wapfuye naraserebura. Yego. Uciye ahantu nawe ugasanga mama yapfuye noneho wakikomereza? Ahubwo nuko wenda nataba nzi ko ari we, hakumenye ko ari we nakomeza nakikomereza pe. Uyu nuko ngo wowe wumva ko nyine mama wapfuye ni bimwe mu bintu byagushimisha? Mama apfuye cyane. None se ubundi nibangana gutya sinzi ikaramu ye, sibyo? Sinzi ubusuna, sinzi kayiye, sinzi umwenda we, sinzi nanjye kuba nateteshwa nk'abandi bana ngo yarambwiye ngo umwana wanjye sinahamagaye mama, urambwa nk'uwo mubyeyi abamaze iki. N'ubundi ni nk'uko wabyarwa n'ubundi nk'unda nawe akakujugunya nyine biraho ngaho. Ese ubwo umuntu yaba n'urugero umuntu yakubyara akakujugunya wamwita mama? Ubwo se wajya mu bandi bana cyangwa mu bandi bahungu ukavuga ngo nawe ufite nyoko? Oya, ntabwo nabivuga. Ku buryo byibuze se ashaka kuvuga ati umwana wanjye ndabizi, nabonye akoze ikiganiro byarambabaje, mbabarira. Nawe akakubwira ngo umusabe imbabazi byibuza kuko aka kanya ushobora gukoreshejwe n'umujinya ukamuvuga amagambo mabi, si wazimusaba? Byagorana. Ntabwo nyine ntabwo ari ibintu yaza ngo ahita avugiraho. Ubwo se ubwo yaninyoka ahubwo. Ubwo se ahubwo watagira isoni ubwo yaza akavuga ati ngo uri umwana wanjye? Ashaka kuvuga ati mwana wanjye ndagukunda, ni ibihe bibi nahuye nabyo. Ntabwo ati urwo rukundo nkunze none aha wapi. Urwo rukundo ni urw'ingona. Ariko hari umuntu ukubwira akagukunda akubeshye. Urwo rukundo ntabwo ati urwo rukundo ntabwo ruba. Ni cyo kintu ujya wicuza mu buzima bwawe? Ikintu njya nicuza mu buzima bwanjye ni ukuntu nyine naryamanye no mama uwo nguwo nakubwiye. Ikindi nicuza ni uko mama nyine yanaye nkabura aho mba, nkaba nicuza nanjye nkaba natarasoje amashuri nk'abandi. N'ubu njye mbonye ahantu mba, wenda ubu ngubu nubwo wenda nkora akazi ko mu rugo nkabona nyine ahantu ho mba bakambwira ngo bazajya bangira, nasubira mu ishuri. Ni cyo kintu kigutera agahinda? Ikintu kinera agahinda, ikintu kinera agahinda nk'iyo ndebye nyine ukuntu wenda arega niyo waba ufite mama wawe ari umukene ariko ari mama wawe nyine muri abakene, umenya ngo ndaburaye ndi mu rugo, ariko utavuze ngo ndahandi hantu uburaye uri iwanyu nta kibazo. Mwe muntu ujya ukumbura? Umuntu njya nkumbura, umuntu njya numva nkumbuye mu buzima busanzwe. Umuntu njya nkumbura watumye menya byose. Oya, nje hari ukuntu wicara ukaba watuye umuntu ni ingenzi ku buzima bwanjye umukumbura. Umuntu njya nkumbura ni nyakwigendera Iva Buravan, kuko nka gutya ntabwo ndi kuvuga mu buzima bwawe wijya kuzana iby'abahanzi. Umuntu nkumbura ni kaka. Kuko kaka impamvu mvuga ko ari kaka nkumbura nubwo wenda we ntabwo nta ruhare yabigizemo. Kwanza utagira urukundo rwinshi rw'umuryango wawe ku buryo ngo ubaze umuntu ukumbura ukazana abahanzi koko. Rega wenda usibye wenda nko kuba kaka wenda Imana nibigenza ari we nzafasha. Yego. Ariko nta wundi mwese mu muryango wanjye se harimo abakire? Harimo abakire ariko nk'ubu harimo wambwiye ngo nzamuze imbere ariko mfite imodoka. Uzayikura he? Nzayikora he? Bazakoze se indi yo muntu uza ukagenda uyisunika. Hari umuntu muri famille yakubwiye ngo uzamuze imbere ariko ufite imodoka? Yego. Kubera iki? Kubera ngo nigize umuhanzi kandi umukene, ngo nago njya ndeba ko ndipfubye, ngo mba ndaho ndi ikigo gibiraho, ako nyine nta kibazo. Imana nago wamenye igihe igaburira. Kurumva ko ibyo avuga ibyo birumvikana. Urigira umuhanzi kandi uri umukene. Ni ukuvuga ngo nta muntu ubibanga azi ngo nzasarura imifuka nk'iyi ngiyi iyi n'iyi, umuntu ashakira hose. Nibe bihe byiza wagize mu buzima bwawe? Ibihe nagize mu buzima bwanjye nkumva ari byiza. Ni igihe nari ndi
n'indi kubyina kuri Airtel bagiye kunjyana numva nishimye bagiye kunjyana umukecuru arabyanga ariko byari numvaga nishimye kuko ibyo bihe byiza wagize mu buzima bwawe. yego nta mukunzi uragira? nta mukunzi ndagira. ntabwo umutekereza cyangwa umwifuza? sinakubwiye ko mfite ikibazo. sinakubwiye ko mama ashobora kuba yaranteye ikibazo. nshobora kuba wenda warabaye ikiremba, simbizi neza ariko nshobora kuba narahungabanye wenda ariyo mpamvu nafite ubwoba ariko wenda hari igihe wenda bizakunda. saa twiririmbire rero yatwumva ya mpano yakuvunishe kugeza aho wisanga ngo watangiye gupfubura umugore ngo azakugire umuhanzi. turirimbireho kamwe twumva ku ndirimbo zanjye. ufite indirimbo zingahe ubu ngubu? ubu ngubu niri muri studio zahita ziba 5. yego turirimbireho imwe tureye iyo ukunda kurusha izindi cyangwa oya turimo indimi ijyanye n'ubuzima bwawe. iravuga aho bigeze no gutuza nkareba ko Imana imfasha bigakunda, ndimo ndahura n'ibigusha na cyizere ngifite cyahazaza, turakora tukavunika imisi n'imitinda iranga ikaducurika, umutima wenda kusaturika banibaza n'isubu ndinde abo tungana bari gukata amabima, muhungu diro zanjye zose nizikunda abashyigikira nibakemura numva ngo makatiri yo kajya ibwami, turakora tukavunika imisi n'imitinda iranga ikaducurika, umutima wenda kusaturika banibaza n'isubu ndinde abo tungana bari gukata amabima, muhungu diro zanjye zose nizikunda abashyigikira ntibakemara numva ngo mukatiri yo kajye sinzaharekura, mfite icyizere kuko sindasaza mu gihe nyiri ku isi, mitego y'abanzi nisankanga nubwo mbona biri kwanga ndakomeza nkahatana nziko bizakunda, mu gihe nyiri ku isi, mitego y'abanzi nisankanga sindarekura, mfite icyizere kuko sindasaza mu gihe nyiri ku isi, mitego y'abanzi nisankanga nubwo mbona biri kwanga ndakomeza nkahatana nziko bizakunda, mu gihe nyiri ku isi, mitego y'abanzi nisankanga. iyo ni indirimbo yanjye. yawe yego iyi turi imbere yindi ya kabiri mu ndirimbo zanjye. ya kabiri nziza ariko yoma nziza cyane. iyo watura wa mugore wagize gutya iyo nari nanditse nyine. iyo watura wa mugore wagutwariye ubumanzi. yego ubonetse malayika turi n'uyasaze afite imico mibi ntacyumva inama, mbarana uko nshoboye kose yanze kunyumva, ntacyumva umugira inama umuvuze amutayahuzo, niwe bari nihe nzikwaza muzamarira, ese ubona nacyo nkumare, ese ubundi ubona tutaberanye, mbabarira windiza, windiza mbabarira nundize, windiza mbabarira nundize. iyo ngiyo nayanditse nyiba nyine kuri wa mudamu nyine kuko we yari yambwiye ngo azankurira byinshi, noneho ndi kumubwira ati ni wowe nari nihebeye nyine nzi ko uzamuzamara, cyangwa ni wowe nyine wari kuzamfasha, ni wowe nyine ni wowe wari kuzamfasha. iyo ndimo nayikoze nyine tugitandukana. yego umuhanzi ukwinspira mu Rwanda ni uwuhe uvuga uti ngo ni indirimbo ziwe? ubundi yari Iva Bravani. uwo nguwo ni nde? ariko ubu ni Chrisiza. hitamo indirimbo imwe ukunda y'ibihe byose kuri wowe y'umuhanzi ari we wese, yaba uri abo ngabo uvuze yaba abandi, indirimbo y'ibihe ibyo byose uvuga ati nk'umuntu ngiye kwerekana ko ndi most talented, ko mfite impano nshobora kumuririmba indirimbo akaba ati umuntu ararenze. indirimbo iyo nyine mba numva nkunda cyane, ushaka nyine ndirimbe ya nyakwigendera cyangwa
iya wowe Chris indirimbo ukunda kurusha izi indirimbo ushobora kuvuga ati indirimbo iyi ya brandinga nk'umuntu uri talented. ego ni Naomi iravuga yari tuyireka turirimba indi turirimba indi kiriya ntawamenye turirimba indi indi itariri okay cyangwa yiririmbe none arandirimbira indi yiririmbe nta kibazo. sinzi niba iminsi izicuma ngo ntakire ko yavuye ubuzima ibi nibi nindukiye umwijima aho ndi hose muramubona inshuti yanjye akadasohoka isura n'inzozi ndaza gukanguka ngo nkubwire byose narose ese ko ngukumbuye mbaye ese hari umeze nkawe Imana izarema uwo ukeye imbere ndetse n'inyuma naumia sana naumia sana amisho. Yes, reka dusoreze ahangaha ubwo niyo ubwo urumva uyu musore ni umusore twaganiriye tugira ko yabayeho ubuzima butari bwiza yifuza wamusapotinga cyangwa iki mu gihe washatse kumufasha yamujyanye mu bindi bintu ariko nanone akanataka ko afite ikibazo. mama we si undi ntabwo wowe wagira ubutumwa mugenera. ubutumwa nagenera mama niba azanambona cyangwa simbizi niba azambona ariko bibaye byiza yazambona amenye ngo aho ndi sinkora akazi ko mu rugo siho nkora amafaranga yo kujya mu buhanzi kugira ndebe ko nanjye nateye imbere nk'abandi bajene amenye ko isaha ku isaha azanyenera nk'umwana nshaka gukora ku buryo azajya kumva ko ari unyeneye njye sinzamuhamagara ahubwo niwe uzampamagara. Abantu bose muri famiye yanjye bose banyanga baba badashaka nyine ko nkora nshaka ko aribo bazanyihamagara njye ntabwo nzabahamagara. uzabikora ubikesheje iki uzubikishe mu zihe nzira? byose no gusenga. Ni ukuvuga ngo niba maje gukora indirimbo 5 hari aho mba mbona bimaje kugera. Sobona ubuhanzi butabuvamo ko kubona ubuhanzi ari ikintu cyakiza umuntu we. Ni ukuvuga ngo ni se ko natize ngo ndajya kuri mashini kandi nkaba numva nzi kuririmba ngiye ku bwanjye nzi kuririmba ariko n'umuntu wese ubyumvishe ambwa nzi kuririmba. So rero ubwo nibyo nyine nabonye ko ari byo bizanye nta sambu ngira nta kibanza ubwo rero ndi kumva ibyo ngibyo nibyo nzajyamo cyane ndari gihe bizakunda. Hari abumva ari ukwangiza amafaranga. Abo ngabo ni batureke tugume tuyangiza ahubwo tuzayangiza cyane kurushaho. Yego. Nese ubona umuziki nyine wagutunga ukazaguhindura ubuzima. None si bo ba Bruce Melody cyangwa ba The Ben na ba Meddy. Impamvu ngewe nyine natagikunda no kurimba ibintu by'inkundo nararebye ndavuga se The Ben azajya aririmba I love you naye ndirimba I love you ninde uzanyumva. Wowe wiririmbira iby'iki? Nge irandimura kuririmba yanjye nshaka kuzajya ndirimba nyine ibintu biriho ubuzima ibintu nyine by'ubuzima. Ugendeye kuwe muhanzi se ninde muhanzi wabiririmbye ubona birakunda? Buriya niyo Bosco hari indirimbo nyinshi nyine yaririmbaga nyine ukabona ko abantu bazikunda cyane pe. Niyo mpamvu rero buriya iyo nyine ngiye kwandika nyine ngenda kuri niyo Bosco nyine. Wigeze kuvuga kuko na brava sangundi indirimbo yitwa Malaika Bravani twumve. Simfite amagambo iyabivuga uko mbitekereza buri inzozi zanjye za kumanywa ese mbyite paradizo sinyitandukanye umunsi n'ijoro kuko niba n'akazuba
iminsi yanjye ari Sunday, cause you love my baby, mani nakupenda, mari tunamaliza, aweza tuliftale. Yes. impano irimo ivuta ririmo kabisa. Ni iki cyakubwiye bwa mbere umenya ko ni iki cyakubwiye ko nyine ushobora kuba ufite iyo mpano yo kuririmba? Wabyigiye, wabikomoye kuki? Ni ukuvuga ngo impamvu nyine ahantu natangiye kumenya ko mfite impano, nakubwiye ko nyifite imyaka 8 ngewe. Ubundi buri wa kane ntabwo najyaga ku ishuri, najyaga gukeza muri kabari nkaririmba, nkabura amafaranga yo kugura inifomo, kugura amakaramu no guhakaka nyine ngahaye. Baguhaga nkangahe icyo gihe? Ni ukuvuga ngo kubyina indirimbo ngo nkayisoza nkanayirangiza cyabaga ari igice cya senkani. Umuntu nyine wabaga uhari wanyishimiye yabaga senkani 100, 200. Kuriyo ku munsi wakoraga nkangahe? Agiye ku munsi nakoraga 2000, ariko 2000 byabaga ari byinshi cyane. Byinshi gute? Umuti w'isabune ndabyibuka icyo gihe waguraga 3,5. Najyaga mu isoko nkabonamo amakabutura yanjye nkangahe nka 3,500. Ukumva ayo mafaranga yari menshi. Ayo mafaranga 2,000 byaga ari menshi cyane. Anajyana n'ibiryo mu rugo. Ego komara 1,000 cyose twarahaga nyine kubera nyine uwo mukobwa waje kuzana abana mu rugo ngo ntabwo yari agatandukanye n'umugabo. Kwagira ngo nawe mufitanye ikibazo gikomeye uwo muri mama wawe. Gikomeye cyane. N'ubu ngubu sureba nka gucya sinajyayo. Kubera iki? Ntago nara mu nzu yawe. Kubera uwo muri mama wawe. Ntago babyemera. Ariko nyine mba ngerageza ngo nitware neza aho ndi. Ariko binancanze nkavuga ati gucya wenda hari ukuntu wenda ahantu bavuga ati umuntu turamuhaza cyangwa bakaniyenza bisinzi. Ntago natemba njyayo. Watemba ujya he? Nkunda kubana n'abantu neza cyane. Hari ukuntu ubwira umuntu ngo reka nze mbe ndaho ngaho nk'icyumweru, icyumweru kijya gushira abonye akazi, ukahita ujya akazi. Ariko nyine nanjye nyine sinsabye ko Imana ibyumva, aho ndi nyine ngiye mba nshaka gukora neza nyine ngo mbone uko maguma nyine. Yego, kuko aho ngaho niba narahavuye nahavuye mavuye kuko nahavuye bingeze kure kuko nabonaga ari ikibazo cyane. Yego. Cyane. Yego, hanyuma rero inama sinzi irimo nakikwaje ariko nundi reka tugisorezeho. Ni ukukwaza inama niki wabwira ababyeyi babyara abana bakajya bakabata bakabajugunya iwabo cyangwa ibintu nk'ibi ukurikije experience y'ubuzima bwawe? Ikintu nabwira ababyeyi nk'umubyeyi iyo abyaye umwana akumva ko kumuta ari wo muti aba ari kwishuka. Nk'ubu hari ukuntu bajya bavuga ngo hari ukusaba wowe wimye, sibyo? Hari ukuntu nyine ujugunya umwana uvuga ati iki ngiki nta kintu kivuze cyangwa kizagwe hariya nikizangweho, ugasanga wa mwana niwe ubaye umuyobozi ukomeye, niwe ubaye umuhanzi, niwe ubaye uwo muntu, bikaba ngombwa kuzamukenera. Rero bibaye byiza mu mafaranga make ufite, mu bukene bwawe wawubanamo n'umwana wawe. Kandi nanone kuvuga ngo ukurikiye ngo umugabo utagukundiye abana nawe ntabwo aba agukunda. So reka dusoza vuga nimero ya telefone ku muntu wabonye kino kiganiro akayifuza ko yakuvugisha cyangwa hari ibindi mwaganire. Yego, nimero yanjye ni 078 72 49 865. Zisubiremo 078 72 49 865. Sawa, urakoze cyane. Sawa, turi kumwe. Sawa, namwe urakoze.